Umva rero, reka nkubwire sheti, nkubwije ukuri, iri joro waryohereje. Ndavuga numva nturandutira abakobwa bose naryamanye nabo. Chérie, ubu ntabwo naguca inyuma. Reka n'ubundi ndagukunda. Oya, twongere twiyunge. Kiweriweri cyanze gucanga ku muryango w'igipangu, kijya kuzenguruka inyuma y'inzu. Ntabwo nkoresha ibishoboka byose, ndamuteranya uriya mukobwa mpaka mujyanye. Oya, ni inzu nziza, tukagenda. Aho koko numvise ukomanga iwanjye sha? Murareba ubu uburyo ubu uzindukiye ku rugi rwanjye uri muntu. Chérie, ngwino undebere iyi ngege. Sha, sinari nyigezeho se sha? Ariko se chérie, uyu mushenzi uzi udutesha ibyacu biti? Ubu ingingo sinari nyigereyeho sha, none ukaba warumvangiye. Umushenzi? Chérie, dore. Simbavangiye se? Ngaho ugera turi cyari bwagufasha. Agenda. Icyo ari bugira gute? Arakumarira se iki? Arakumarira iki? Chérie, mumbwire ko umugongo nawe ufite. Itonde. Iki se? Atumereza amafaranga yanjye y'inzu. Wowe urambera mu nzu, arayirukana abakobwa. Ubu wabona arangije gufite Buke. amezi 3, banza nishyure none. Se chérie, urakonje. Akareka cyasaze wese, urabona ari muzima. Nasaze njyewe. Umuntu yatereka urusunzu rungana kuriya akagira ubwenge ngo Ubu ngubu, ubu koko umukobwa ubundi ubu ngubu nkawe uba wanze. Parito. Itonde ariko, itonde. Jya uvuga udakoze ku mugore wanjye. Ariko umugore wawe niwe ucisha mu bikari. Kuki utamunyujije ku muhanda niba ari uwawe? Amunyujije ku muhanda. Ariko banza unyishyure kwanza, banza Ndumva unyishyure. peti yarigarutse, ndumva peti yaritonde. Izo amafaranga yanjye kugira vuba vuba vuba. None se ndakuzi? Umaze amezi 3. Ahubwo se umugore wanjye uramubaza iki? Umaze amezi 3, ntabwo nongera kumukora. Umaze amezi 3 utanyishyura, utanyishyura. Si uko umuntu yancira umugani ati mbwa ikuzindukira ku rugo igasiga ihataye amabyi, nawe neza neza ukaba ugiye kunsenyera sha, uba ugiye kunsenyera sha. Uwanciriye uwo mugani ntabwo yibeshye koko. Ubu ni wayobye, ubu ni wayobye. Mubwira kuyobore sha. Twigendera ariko. Oya, vaya. Wowe urimo uragendana n'uwo muntu udafite amafaranga. Mvira mu rugo wanjishiwe utoka. Ariko se chérie, nanone wamukora. Kuko mba mu ikoti. Ukamusanga bamwikoze. Nawe uvuge ngo mba mu ikoti, niba ni umusazi aba yanyweye. Ariko Nta ubwenge. Wambereje amafaranga yanjye. Izo amafaranga yanjye y'amezi 3, 30,000, aza kumbwira ibya bindi byawe byo gukomeza kumbwira. Oya, kuva washyika aha ngaha hari n'amazi yari yakwakira. Ceceka. Vugisha ukuri. Ceceka, nibwirire umugore icyamuje icyaduhuje ntabwo ukizi. Umva rata chérie. Ntabwo uzi ko umuntu abeshyera undi? Ndabeshya? Urabizi ko umuntu abeshyera undi, umuntu ntashobora kwihindura. Ibyo nabyo urabizi, ibyo nabyo wari ubizi. Urumva, umuntu ntashobora kwihindura akavuga ibinyoma. Urumva, yamara kuvuga ibinyoma akajyaho akajijisha, agateranya abantu, bigatuma njye nawe dushwana. Va ku ngegera, sanga umugabo. Inzu urimo kwinjiramo, amafaranga yayo wayamaye? Ariko se wa mugabo wambaye? Wayamaye? Bereza 30,000. Ese chérie, ko mbizi ko uri umukire, yiba uyafite wanamuhaye? Naya ngaho yamereze ngende. Yewe, nuko mureke ukora ibyo wakora. Nuko yaganiraga, ariko se ubundi tuba twanabanje. Nkoraho nakubwira ngo uyu nguyu nta mugabo igenewe. Njye nkwereka inzu yanjye, inzu nziza pani iyi ngiyi namukodesheje. Ubu ngubu ubu si uyu nguyu yakumarira, wabona nta n'amazi yigeze aguha. Twigendere. Chérie, ubu ugiye koko? Reka nkubaze chérie, ubu ugiye koko sha? Nta n'agaturu maye nari maze gukoraho agace. Urumva iki? Urumva ingegera ukuntu ziba zize zikavangira mu bantu? Twigendere. Ibigore by'iyi minsi byabaye ingegera, niba ari ukubera iminsi mikuru. Ese ko nanjye nari ngiye kumuhahira inyama, buriya bamujyanishije ikirago? Ariko nanjye se nzabura ikigabo nanjye nambure umugore wanjye? Twigendere. Ubundi se kiriya cyagufasha? Nta kintu yakumarira. Noneho wowe ufite icyo uri bumare? Ego ko wowe, tugende gusa. Ego ko. Dore rero iwanjye ubu twahageze. Aha se ni iwawe? Karibu aho ugeze. Ahantu hatakinjira n'urukwavu. Ko se kuba hatakwinjira ukwavu wowe ntabwo wahinjira? Ubu se ngiye ko nemera nayinamo nkajya. Urose ngende wowe. Nawe ariko waba nkanjye. Urabona iyi nyana y'imbwa di. Ntacyo nahanuka. Iyi nzu si iwanyu murayifite? Iyi ni inyana. Mbwira ikintu ubu rero Kayitani ngo njya kurya amafaranga y'umusore, ngo ngiye kurya ahangaha njya gukora. Niba ari uko usanzwe ukinira ku bakobwa, n'undi munsi ngewe wayobye kigoryi. Ngo rero wari uzinguje kundira ibyo kurya rero mutuka gusa. Nagarutse, ntabwo y'ubundi uzongera kunshuka ngo ngende. Ngo wageze ute? Nagarutse noneho mbiseye pe. Mbabarira utantera isesemi, imbwa yakujyanye ni ikujyana ijye kuhigisha inkwavu mu ishyamba. Ariko se waza tukumvikana? Ariko ko numva urimo ntera ivogonyo n'amatiku, ibi ni ibiki numva uri kuvuga? Erega ni wowe muhungu nanyuzwe. Utongera. Njyewe narakubwiye, numva abakobwa mugira irari, mukurikira abagabo baraza bakabasuka mukava mu mago yanyu mwubatse mumeze neza mutunganye. Sha, ntiwagiye ikintu cyambabaje. Maze chéri, ntawe nzongera kugenda. Kuki? Ntawe nzongera kugenda. Akoze uri mu biki? Wambabariye ko. Ngaho nkoraho noneho urebe ko hari ikibazo njye. Ese ubwo Njyewe nakubwiye sanga umugabo wakutwaye, ntabwo nakongera gutunga umugore utari uwanjye ngo washatse umugabo Oya, wa nanjye ntabwo nzongera. Sha, reba ukuntu nari naragukoreye neza. Sha, wasanze mu nzu yanjye ntihaburaga abakobwa babiri. Sha, kubera kundyohereza wagiraga, nari maze nk'icyumweru ntaguca inyuma. Oya. Ega n'ubundi ntabyongera. Sanga umugabo, ndakwiyamye koko. Ese ubwo wambabariye? Sanga umugabo, ndakwiyamye, uwagutwaye nagusubira. Ese ubwo urabizi? Mbabarira, ntabwo ibyo bintu nabikora. Mbega umunsi mubi! Kandi isubirire iwacu. Yesu.